Ni ubuhamya bukomeye bwatanzwe n'umuturanyi wa Kazungu Denis, uyu akaba ari umugabo ukurikiranyweho ibyaha bikomeye birimo kwica abakobwa benshi, biro bikaba byaratunguye abatari bake. Ndetse iyi ni inkuru yagiye igarukwaho cyane mu binyamakuru bitandukanye ndetse no ku mbuga nkoranyambaga, aho benshi bakomeje kugenda bibaza ndetse banatekereza ubugome bukomeye Kazungu Denis yakoranye iki gikorwa. Ni mu gihe kandi kuri ubu bikomeje kugenda bitangazwa ko inzego z'umutekano ndetse n'izishinzwe iperereza zikegeranya amakuru ku bugome Kazungu yakoze, aho benshi rero bagiye bibaza byinshi byateye uyu mugabo gukora iki gikorwa cy'ubugizi bwa nabi ndengakamere. Ni mu gihe kandi benshi batibazaga cyangwa se batumva uburyo Kazungu yagiye akoramo ibi bikorwa, umuturanyi wa Kazungu Denis akaba yatangaje byinshi ku byabaye ndetse n'uburyo uyu Kazungu Denis yagiye akoramo ibi bikorwa by'ubugizi bwa nabi, aho kugeza ubu bikomeje kugenda bigaragara ko ari ibintu yakoze mu buryo bwa kinyamaswa. Nibyo tugiye kugaruka mu buryo burambuye tubabwire ibyatangajwe n'umuturanyi wa Kazungu Denis wagaragaje uko Kazungu yagiye akoramo ibi bikorwa. Ngo ayikaze ngo usobane natwe, kandi niba ari ubwa mbere dukurikiye ureba musa video kandi kuri buto yanditseho ijambo subscribe, maze yiyongere mu muryango mugari ubajyemo kubana natwe mu ruhererekane rw'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye. Ubuhamya bwatanzwe n'uyu muturanyi avuga ko ari ibyabaye imbere y'amezi make ngo inzego zishinzwe umutekano ndetse n'izishinzwe iperereza zivumbure ko mu rugo rwa Kazungu Denis hari abakobwa bahiciwe, ndetse bikaba bitangazwa ko hari n'umwe mu bagabo bahiciwe kugira ngo uyu Kazungu Denis abashe kuzajya yifashisha ibyangombwa by'uyu mugabo mu rwego rwo kugira ngo ajijishe. Aho abaturanyi be bari barabonye byinshi byerekeye ibijyanye n'ubugome bwa Kazungu Denis, kuko rero bavuga ko uyu Kazungu Denis mbere yari afite ishuri aho yakubitaga abana mu buryo budasanzwe, ibintu rero byagiye bigaragaza ko ari umugome udasanzwe. Uyu Kazungu Denis akaba ari mu kigero cy'imyaka 34 y'amavuko, akaba yaratuye mu nzu yakodeshaga mu mudugudu wa Gashikiri mu murenge wa Kanombe aha ni mu karere ka Kicukiro. Iyi nzu akaba ari inzu yari yitaruye izindi muri aka gace gaturiye umukitaruye umujyi. Aho rero ku wa mbere ku itariki ya 5/2023 ari bwo iperereza ryaje kuba ryatangaza ko ikaba hari amakuru yamenyekanye ko uyu Kazungu Denis yakoze ibikorwa by'ubugizi bwa nabi, aho urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyari rwavumbuye imirambo myinshi yajugunye mu rwobo yari yaracukuye mu gikoni cye. Ibibazo benshi bibaza ni uburyo yashoboye kwica aba bantu akaba yarabashaga kubikora rumwe, uburyo rero benshi bibaza uburyo yagendaga abikora. Hakaba rero ari ibintu byakoze ntibibashe kuba bizamenyekana mu gihe yabikoraga. Rero benshi banibaza icyateye ubugome uyu Kazungu Denis bwo kugira nabi aba bakobwa. Kazungu nta baturanyi hafi yari afite, abatuye hafi bakaba rero bari batuye muri metero 100 uvuye ku rugo rwe rwari rukikijwe n'imiyenzi, ndetse akaba yarakundaga gucyura abakobwa avuye mu kabari nijoro. Abakobwa benshi yatahanaga ngo barinda yari nayo mpamvu ntawitaga kuri abakobwa ngo akurikirane byinshi abashe kumenya icyabaga kibagenza. Mu mezi abiri ashize nk'uko rero bitangazwa n'umuturanyi w'uyu mugabo Irene Mukasine, akaba avuga ko ari umwe mu baturanyi bafi ba Kazungu yagize ubwoba kuko hari umukobwa ukiri muto waje wirukanka mu nzu ye yambaye ubusa nyuma ya saa sita, ibirenge n'amaboko bye byasaga naho byari biboshye ariko yari yabashije gucika ava muri iyi nzu ya Kazungu. Uyu akaba rero yaratanze ubuhamya agira ati uyu mukobwa yaje avuze induru asaba Mukasine ko yamuhisha kuko yari agiye kwicwa. Uyu Mukasine akaba yakomeje agira ati nkimubona ndatekereza ati ndi kubona umudayimoni, nagize ubwoba bwinshi nasohotse mu rugo kugira ngo ndebe icyamwirukansaga. Nabonye Kazungu aje amukurikiye, amaze kutubona yarahindukiye agenda yerekeza ku muhanda munini. Mu gihe kandi Mukasine n'abandi baturanyi be babwiye umutwara sibo iki kibazo ariko ntiyashishikazwa nacyo, avuga ati impaka gusa zihari ziri hagati ya Kazungu ndetse n'indaya ye ntibyatinze cyane. Ibintu rero nk'ibi byarongeye kuba undi mugore waraye kwa Kazungu akaba yaragize ikibazo kimwe n'uwa mbere, nawe yiruka agana ku baturanyi. Uyu mutangabuhamya akaba yagize ati yavuze ko yavuze ko yamwibye mu gitondo amufatiye ikaramu ku muhogo kandi amusaba ko yamubwira umubare wa mobile money ye. Mu maso ye hakaba hari ibikomere byagaragaraga
ko yanamukubise mu buryo bukomeye cyane. Akaba yarakomeje agira ati nabyo twabimenyesheje ubuyobozi ariko ntabwo twahawe igisubizo gifatika. Twahawe igisubizo kimwe aho batubwiye ati Kazungu yatongana gusa n'inda y'abayazanye zije gusambana nawe nta muturanye abangamira. Umuntu wanyuma warokotse ingwe ya Kazungu nawe akaba yari umukobwa ukiri muto. Akaba rero ari ibintu byabaye hashize ibyumweru bibiri bibaye bitandukanye na babiri babanje. Uyu rero ntabwo yashoboye gusohoka mu rugo, yavugije induru cyane uko ashoboye kugira ngo abaturanye bumve. Mukasine akaba yaratangarije ikinyamakuru The New Times ati twumvishe induru twiruka tujya iwe twaramuhamagaye ngo adukingurire aranga. Akaba yarasohotse aririmba indirimbo ihimbaza Imana yo mu Giswahili, ndakeka ko yashaka kutujijisha ngo twibwire ko nta kibazo gihari. Twakomeje kuba twamusaba ko yadukingurira ariko aranga. Bamaze kubona ko adashaka kuba yabatega amatwi bahitamo gufata amabuye bayajugunya hejuru y'inzu. Amaze kubona ibyo akaba yaremeye ko akaba rero yaragaragaje ko barabonye ko yarabonye ko bashishikajwe no kuba batabara uyu yaragiye kugira nabi. Mukasine akaba yaragize ati yanyuze mu gikari ariruka kuri iyi nshuro. Bakaba barabimenyesheje abapolisi, cyakora abapolisi bakaba barasabye ko abayobozi baho bandika urwandiko rwerekana ibikorwa by'iterabwoba bya Kazungu ubwo abagore bageraga aha ngaha kwa Mutwara Sibo. Akaba rero yaranze kubikora ati mu by'ukuri hari igihe batubwiye ko hari igihe twagerageje kumubwira ikibazo, ariko buri gihe yatubwiraga ko bitamureba ndetse ko ari indaya bagirana ibibazo nawe, ko nta muturanye ugirana ikibazo na Kazungu. Ntabwo rero abayobozi bakurikiye bakomeje kuba bakurikirana iki kibazo nk'uko byari biteganyijwe, ahubwo bakaba baragiye bagaragara bitwara nabi ndetse ibintu abaturage bavuga ko bizababaje ndetse bikaba bizaratumye n'ikibazo gifata indi ntera. Kugeza ubu ngubu bikaba bikomeje kugenda bigaragara ko umwirondoro w'uyu mugabo utaramenyekana. Icyakora bamwe bakaba batangaza ko ari ibintu yagiye akora yari yarapanze, aho abategetsi bavuga ko yakoreshaga amazina atandukanye arimo Eric Sibomana, Joseph Nshimiyimana, Denis Kazungu ndetse n'andi mazina atandukanye. Nta muryango uratangaza ko wabuze umugore cyangwa umukobwa wabo ngo bibe byahuzwa n'iyi mirambo yakuwe mu rugo rwa Kazungu. Ariko kugeza Kazungu rero benshi bibaza uko Kazungu yaba yaratekereje gukora iki gikorwa. Benshi bavuga ko ari igikorwa cy'ubugome ndengakamere. Abaturanye bavuga ko abakobwa yazanaga kumusura ataraba muri ako gace, bigakekwa ko arabo yacyuraga abakuye mu tubari mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali. Polisi ikaba ivuga ko ikirimo gukora iperereza kuri uyu mugabo ufunze, kandi akaba ari umugabo utaragezwa imbere y'urukiko ngo aburanishwe. Gusa benshi bakaba rero bavuga ko agomba kuzabwa igihano gikomeye ku buryo bisabira isomo undi uwo ari wese wateganya gukora igikorwa cy'ubugizi bwa nabi nk'iki ngiki.